icya kabiri, iyo umuntu afite umutima wo gukorera abandi kimuranga, n'umuntu ntabwo yishyira hejuru. Oya, nkuko kwishyira hejuru ugutandukanye n'abo bantu bari gufasha, kuko wumva yuko hari ibintu udashobora kuvugana, hari ibintu udashobora kurihurizaho, kuko hari ibyo babura, hari ibyo badafite. Noneho isi ifite yaguteretse, amafaranga yafite yaguteretse, aho komoka bifite byaguteretse. Icyo gihe ubwibone bakagenda bakakuzura. Icyo gihe ba bantu wari gubera umugisha wari gufasha bakujya kure, kubera ko kwishyira hejuru bigutuma bajya abantu bari gufasha bajya kure yawe, ariko gucya bugufi bituma ba bantu bari gufasha baba hafi yawe, bakwegera, bigatuma ushobora kubabera umugisha. Biravuga ngo Kristo gaciye bugufi cyane, ngo ndetse ngo yemera kuba umuntu, yambara umubiri w'abantu, ndetse yemera gupfa urupfu rwo kumusaba ugashinyaguro furute isoni. Yose kwari gucya bugufi, kuko standard yari ariho yo hejuru, kugira ngo adushikira dukize, byamusabye gucya bugufi cyane ashobora kudushikira twege twaye turi kure cyane, ashobora kutubera umugisha. Rero umuntu ufite gukorera abandi ni umuntu uciye bugufi, kugira ngo ba bantu yari gufasha bataba kure, ahubwo bashobore kuba hafi, ashobore kubafasha. Icya gatatu ni yikunda, ashira imbere inyungu ziwe. Oya, umuntu ufite gukorera abandi niyo yari gukuramo inyungu, yasanze nta nyungu nimwe ihari kuri ba bantu yari gukorera, hari gihe abireka, arabiheba, kabireka, akavuga ati ntacyo bimariye kunezerwa mu gihe abandi batanezere, ntacyo bimariye kugubwa neza mu gihe abandi bataguwe neza, ntacyo bimariye umunezero. Kristo ari mu munezero mu ijuru, icyubahiro, ubwiza byose abifite, ariko ngo arareba aravuga ati ngo ubwiza ngo bona ngo nagaye ikintu cyo kugundira. Kubera iki? Umunezero we kwari kubona dushobora gucungwa no kugaruka mu mugambo w'Imana. Rero kuko umwe yahindutse icyaha, rero uyu munsi twebwe ntabwo tukiriho twineza, ariko turiho tunezwa dupfiriye akanatuzukira. Nimba aratubera urugero rwiza rwo kuza akatupfira, agatubera incungu, natwe muri ibintu byo gukorera abandi tugomba gushakisha mu bintu byo turakora, ese ninde ugiye kunezerwa muri ibi bintu, ninde bigiye guhoza amarira ibyo ngiye gukora, ese birahoza amarira agiye nyine gusa. Icyo gihe utanye kwiyumvira gutyo, uba ufite umutima wo gukorera abandi, uba ufite gahunda yo gushaka gukorera abandi kugira ngo nabo bashobore kunezerwa. Ariko iyo ukora ibintu bikagaruka ku munezero wawe gusa, bikaba ariwe binezeza gusa, bikaba ariwe byubaka gusa, nta wundi byubaka, nta wundi bihezagira, ibi bintu ntabwo ari byo bene data. Imana dufashe tugaruke ku murongo, twiyumvire kuri ibi bintu, dushobora kuba abantu bakorera abandi muri bino bihe, tutitaye ku nyungu zacu, ariko dushakisha inyungu rusange, inyungu z'abandi, kugira ngo n'abandi bagubwe neza. Icyo gihe tuba turimo turakora nk'uko Imana yifuza. Icyaka ndangirizaho, akora neza ibyo ashinzwe. Ibintu ashinzwe byose abikora neza. Ibi byose bamuhaye gushingwa abikora neza, inshingano zo ziruzuza, ndetse anarenga no gukora inshingano ashinzwe, akanakora n'ibyo adashinzwe ariko bifitiye inyungu societe arimo. Hari ibintu abantu tureberera gusa, bati byanago bindeba, jewe byanjye ni ibi, byanago nabyinjiramo. Umuntu ufite gukorera abantu ntabwo areba gusa kubye ashinzwe, oya, areba n'ibyo adashinzwe ariko bibereye umugisha societe abayemo, akabikora kugira ngo bishobore kuba umugisha kuri abo bantu arimo kubikorera. Tuvuze ibintu bine biranga umuntu agaragaza umutima wo gukorera abandi. Ni byinshi cyane, ariko twafuzemo kuvuga bine, ariko hariho byinshi nawe wareba bishobora gufasha abandi. Rero reka tuzakomeza tuvuga ingaruka nziza zo gukorera abandi, ndetse tuzanavuga n'icyitonderwa mu bihe byo gukorera abandi, kuko ibi byose ni tuzagenda tuvuga ibintu bigaragaza umuntu yataye umutima wo gukorera abandi, tuzagenda tubirebaho. Ndabasabye mukomeze tubane muri bino bihe, dusengera umutima wo gukorera abandi, tunyotegwe, twifuze kugira ngo dushobore kumugisha muri iki gihe cyacu. Imana ibahezagire, komeze kubarinda muri bino bihe, dutere umutima wo gukorera abandi kugira ngo akaga isi irimo kunyuramo tukavemo, dushobore kubera umugisha isi mu gihe cyacu. Bye bye.